Uwiteka Mana Nyiringabo, turagushimye turaguhimbaje, tugushimiye kugira neza kwawe tugiriye, tugushimiye Uwiteka ko wabanye natwe ukaturinda, turagushimye muri aya masaha. Mwami Nyiringabo, tugiye imbere yawe, mubane natwe Mwami, manukira kutugirira neza. Nyiringabo Murengezi, tugiye kumva ijambo ryawe, nunyemerere ijambo ryawe Data Nyiringabo, ritubere umutsima udutera imbaraga. Ayi Data twese wo mu ijuru, manukire kuduhagarara, kuritegera ugutwi, kuryumvira Uwiteka Mwami. Nyiringabo Murengezi, ni ukuri mubane natwe tugire neza, ni mu izina rya Yesu, amen. Uzi kurinda Mana we, uzi kurinda Yesu we, uzi kurinda warahaba, kurinda waraturinze, uzi kurinda Mana we, uzi kurinda twarakubonye, uzi kurinda Yesu we, uzi kurinda Mana we, uzi kurinda warinze Mwami we, urinda ababyeyi, uraturinda turakubona, yewe Yesu we, Mana we warahabaye, Mana we Yesu we, cyagiye ndi kwa muganga narakubonye, uzi kurinda we, wampaye umwana we, muzima ndagushima, muri aya masaha we, habwiye icyubahiro, yewe Yesu we, yewe Mana we, yewe Data we, uzi kurinda we, warinze abakobwa twarakubonye, Mana Nyiringabo, Yesu Mwami we, watugize ababyeyi, turagushimye, yewe Yesu we, yewe Data we, yewe Mana we. Tugiye kureba ijambo ry'Imana muri Zaburi 119, umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 7. Nagira udusomera ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Reka dusome igitabo cya Zaburi 119 guhera ku murongo wa mbere. Ijambo ryaho riratubwiye ngo, hahirwa abagenda batunganye bakagendera mu mategeko y'Uwiteka. Hahirwa abitondera ibyo yahamije bakamushakisha umutima wose. Ni koko nta cy'ubugoryi bakora, bagendera mu nzira ze. Wategekeye amategeko wigishije kugira ngo bayitondere n'umwete. Icyampa inzira zanjye zigakomerera kwitondera amategeko wandikishije. Ubwo nzita ku byo wategetse byose, nibwo ntazakorwa n'isoni. Nzagushimisha umutima utunganye, nimara kwiga amategeko yawe yo gukiranuka. Amen. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo hahirwa abagenda bitunganye bakagendera mu mategeko y'Uwiteka. Haleluya. Ngo hahirwa abagenda bitunganye. Kwitunganya ni ukwihana ibyaha. Haleluya. Ugiye imbere y'Imana ukitunganya, ntabwo kujya mu nzu y'Imana ari ukugendana ibyaha. Kugenda mu nzu y'Imana ni ukubanza ukihana ibyaha, ukihana icyaha n'igisa n'icyaha, ukagenda witunganye. Imana abo ngabo irabareba ikabishimira. Haleluya. Hahirwa abitondera ibyo yahanije bakamushakisha umutima wose. Ngo hahirwa ngo abitondera ngo ibyo yahanije, ngo bakamushakisha umutima wose. Haleluya. Ngo bihanye ibyaha, ngo abo ngabo bazabona Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana rijya rinshimisha. Iyo ugiye mu nzu y'Imana witunganye, icyo uyisabye cyose Imana irakiguha. Wayibwira ati Imana nkorera iki ngiki, nta kitagukorera. Waba urwaye Yesu aragukiza. Icyo waba ushaka imbere y'Imana irakigukorera. Ijambo rye ryanshimishaga, nimwakire ijambo ry'Imana. Nshimira Imana. Amen.